bwoko bw'Imana ndabasuhuje aho muherereye hariho hose, amahoro y'Imana nagumye abane namwe. Ndabasuhuje abaherereye muri Afurika yose, abaherereye muri Amerika, abaherereye muri Europe, ubwoko bw'Imana muherereye muri Aziya, ubwoko bw'Imana God's people muherereye muri Australia, ndabasuhuje amahoro y'Imana nagumye abane namwe. N'ubundi muri kumwe n'ubwoko bw'Imana mugenzi wanyu Romana Anastase, muri wa mwanya w'ikiganiro tumenye amateka mwiyobokamana, ikiganiro kinyura kuri Irera TV1 buri munsi. Ndabasuhuje cyane rero nk'uko bisanzwe, n'ubundi n'ibintu bizwi, ubwoko bw'Imana tuboneka hirya no hino ku isi ku bw'ubuntu bw'Imana muri Kristo Yesu, kuko mbere ubwoko bw'Imana abacu babonekaga mu gihugu cya Isiraheli gusa, yego kuko nibo bari ubwoko bw'Imana gusa. Rero ubwoko bw'Imana n'ubundi intego yacu ni ukumenyekanisha ukuri kw'ijambo ry'Imana, by'umwihariko inzira y'ukuri ijya mu bwami bw'Imana. Yego ubwoko bw'Imana duterwa ishyaka no kwiga ijambo ry'Imana ndetse no gusobanukirwa icyo Imana ishaka, kugira ngo dukore igikwiriye nk'abazagororerwa ingororano nk'abana b'Imana mu bwami bw'Imana. Ndabashimiye cyane n'ubundi ubwoko bw'Imana, God's people, buri gihe buri hantu kuri buri gikorwa duhoza umutima ku by'iwacu mu ijuru. Bibiliya nayo bishimangira neza mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakolosayi ibice 3 umurongo wa mbere kugera ku wa 2, haravuga ngo nuko rero niba mwarazanywe na Kristo, mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Mujye muhoza umutima ku biri hejuru atari ku biri mu isi. N'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 6 umurongo wa 19 kugera ku wa 21, haravuga ngo nimukibikira ubutunzi mu isi aho inyenzi n'ingese ziburya, kandi abajura bacukura bakabwiba, ahubwo mwibikira ubutunzi mu ijuru aho inyenzi n'ingese zitaburya, n'abajura ntibacukure ngo babwibe, kuko aho ubutunzi bwawe buri ariho n'umutima wawe uzaba. Ariko dukurikiye ku cyo dusomye haruguru, hari abibeshya bakanatubeshya ko ari ubwoko bw'Imana God's people, ariko aho bahoza imitima yabo harabatamaza. Bibiliya nabo hari icyo iberekanaho cyangwa ibavugaho, aho urwandiko Pawulo yandikiye Tito igice cya mbere umurongo wa 16, haravuga ngo bavuga yuko bazi Imana ariko bayihakanisha ibyo bakora, bene abo nabo kwanga urunuka, ntabatumvira Imana, no ku mirimo myiza yose ntacyo bamaze. N'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 7 umurongo wa 16 kugera ku murongo wa 17, naho harabivuga ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Mbese hari usoroma imizabibu ku mpungenge cyangwa imbuto z'umutini ku gitovu? Nuko igiti cyiza cyose cyera imbuto nziza, ariko igiti kibi cyera imbuto mbi. Kandi Pawulo yandikiye urwandiko rwa 2 Timoteyo ibice 3 umurongo wa 5, aramubwira ati bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Amaherezo ngo abameze batyo ujye ubatera umugongo. Ndetse n'urwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi ibice 3 umurongo wa 18 kugera ku wa 19, yarabandikiye arababwira ati hari benshi bagenda ukundi, abo nababwiye kenshi, nanone ndababwira ndira yuko ari abanzi b'umusaraba wa Kristo. Abameze batyo ngo amaherezo yabo ni ukurimbuka, Imana yabo ninda, biratana ibiteye isoni byabo, bahoza umutima ku by'isi. Turebye ku byo tumaze kureba haruguru, yego byose niyo mpamvu ikintu hari igihe kirekire mu buzima bwawe ugatanga imbaraga zawe n'ubutunzi bwawe kubw'intego y'icyo kintu, icyo kintu niyo Mana yawe. Yego tugiye kumva n'ubundi amateka yaranze iyi tariki turiho, ariko tugiye kuba turanareba ese abantu babayeho mu gihe cy'aya mateka bakoraga iby'Imana ishaka. Rero birakwiye mureke twumve rero aya makuru cyangwa aya mateka babayemo, hanyuma tubone kubigiraho, dukore nk'ibyo bakoraga cyangwa tuve mu kinyoma cyabo bakoraga, kugira ngo dukore iby'Imana ishaka. Muri iki kiganiro tumenye amateka mwiyobokamana, twifashisha igitabo cya Bibiliya kugira ngo tumenye iby'Imana ishaka. Yego tugiye kurebera hamwe amateka yaranze iyi tariki ya 16 z'ukwa 11. Yego
kuri iyi tariki 16 z'ukwa 11 mu mwaka w'igihumbi kimwe 1993 umunsi ni umunsi w'urupfu rwa mutagatifu Margaret, ego umwamikazi wa Scotland. Ego kwizera kwe kwazanye ubukristo kuri benshi mu gihugu yego yaratuyemo. Rero kuri aya mateka turebye twayatangarijwe n'urubuga rwitwa linkedin.org. Niho ushobora gusanga aya mateka n'ubundi tuvuze haruguru. Tugiye kureba rero ese ko twifashishije igitabo cya Bibiliya kugira ngo tumenye nimba babaye muri aya mateka bari bari mu kuri kw'iby'Imana ishaka. Tugiye kureba uyu Margaret, yego uyu mutagatifu, nimba igihe yatambutsemo yaragitambutsemo neza cyangwa n'abaye bariho muri icyo gihe dukurikije aya mateka nimba bari bari mu kuri kw'iby'Imana ishaka. Yego tugiye kureba icyo Bibiliya bivugaho kugira ngo tubigireho cyangwa tuve mu kinyoma cyabo kugira ngo tubone gukora iby'Imana ishaka. Tugiye kureba yego kuri iki tugiye kureba kuri iki ubu buzima Margaret yanyuzemo, kuko tubonye yuko nyirizina Margaret hari abantu benshi bizeye bitewe n'uko Margaret nawe yagize gute yizeye. Nk'uko twabisomye hariya mu mateka, Margaret kubwo kwizera kwe yego byatumye hari abandi bantu benshi cyane byakururiye kuba abakristo mu gihugu yari arimo. Ese koko umuntu ashobora kuba umukristo abiheshejwe n'iki? Ese kugira ngo umuntu abe uwa Kristo cyangwa abe uwizeye Yesu Kristo cyangwa abe uzaraga ubwami bw'Imana, ariko tuzi ko ufite Kristo ari we mu Kristo, kandi uzajya mu bwami bw'Imana ari we wabaye umukristo cyangwa uwa Kristo. Ese koko umuntu ashobora kureba igikorwa mugenzi we yakoze bikaba ari byo byamuhesha kuba uwa Kristo, cyangwa nawe umuntu nyirizina ubutumwa bwiza nibwo bwahesha umuntu kuba uwa Kristo? Tugiye kureba icyo Bibiliya bivugaho kugira ngo tumenye nyirizina icyo Imana ishaka. Ese nyirizina ukuri kwa Bibiliya ni ukuhe kw'aya mateka tubonye? Yego ye kubirebaho. Ese ubukristo buzanwa n'iki, cyangwa se ubukristo umuntu abuheshwa n'iki? Icyo nicyo tugiye kurebaho. Yego ubukristo bugirwa n'abantu bakijijwe. Ubusanzwe ni ibintu tuzi yuko ubukristo bugirwa n'abantu bakijijwe gusa, kandi ubukristo bugirwa n'abantu bafite agakiza bonyine. Yego ese umuntu agakiza agaheshwa n'iki? Kuko umuntu ufite agakiza ari we wa Kristo cyangwa ari we utunga ubwo bukristo. Yego ese agakiza gatuma umuntu aba umukristo, umuntu ubundi agaheshwa n'iki? Tugiye kureba ukuri kwa Bibiliya. Turebe mu byakozwe n'intumwa ibice 4 umurongo wa 11 kugera kwa 12 icyo habivugaho. Haravuga ngo Yesu niwe buye ryahinyuwe namwe abubatsi, kandi ryahindutse irikomeza imfuruka, kandi nta wundi agakiza kabonerwamo kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiriye gukirizwamo. Yego ahangaha tweretse yuko nta wundi utanga agakiza cyangwa agakiza kakwiye kubonerwamo usibye Yesu Kristo wenyine, niwe watanzwe wenyine. Ese umuntu araza kukabona gute agaheshejwe na Yesu Kristo? Tugiye kureba muri Yohana ibice 3 umurongo wa 14 kugera kwa 16. Haravuga ngo kandi nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko umwana w'umuntu akwiye kumanikwa, kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Ahangaha tubonye uburyo umuntu abona agakiza, cyangwa mu buryo umuntu ahabwamo agakiza, cyangwa uburyo Yesu Kristo ahamo umuntu agakiza. Yego cyangwa uburyo amukizamo. Biragaragara hano Bibiliya irimo kubihishura nuko
uyu muntu yizeye Yesu Kristo ko yamupfiriye ku musaraba i Golgotha, uzi ko yapfuye azira ibyaha byawe, ukamwizera nk'umucunguzi wawe, biguhesha ka gakiza ariko kaza kubyara n'ubundi ubukristo. None ko tubonye ko agakiza kazanwa n'uko umuntu yizeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwe, biraza guhura gute n'ariya mateka tubonye yuko kwizera kwa Margaret kwatumye ngo abantu benshi cyane mu gihugu babona agakiza? Byaterwa n'uburyo byakozwemo. Nimba we yaramaze kuvuka ubwa kabiri bwo kwizera Yesu Kristo mu gihe haba ku gakiza, agahita bamenyesha ubwo butumwa bwiza, nabo bakizera bagakizwa bakaba abakristo, icyo gihe byaba bihuye n'ukuri. Ariko nyirizina tubonye ikirimo guhesha ukuri cyangwa kirimo guhesha agakiza. Yego, aho ngaha turaza tubone yuko icy'ingenzi dukwiye kurebaho ni igihesha agakiza cyangwa igihesha ubukristo. Nk'uko hari mu mateka twari tubonye yuko hari abageze batunze ubukristo cyangwa babonye ubukristo babikurije kuri uku kwizera kwa Margaret, yari umwamikazi wa Scotland. Yego, muri uyu mwaka n'ubundi w'1993 ku itariki 16 z'ukwa 11 nibwo yari yavuye mu mubiri, nibwo yari yapfuye, nibwo igihe yakagombye kumara cyangwa kwiyerekana kwe uwo ari we cyarangiye mu isi. Yego, noneho turakomeza tureba icyo Bibiliya ivuga kuri aya mateka. Tubonye agakiza, igihesha agakiza cyangwa igihesha ubukristo cyangwa ikintu kiza n'ubukristo mu bantu. Turebye ku iki cy'amateka yatubwiraga ngo kwizera k'uyu mwamikazi Margaret wa Scotland ngo kwazanye ubukristo kuri benshi. Uko kwizera k'umuntu, iyo umuntu yizeye ku giti cye, ntabwo bituma n'abandi baba bahawe agakiza, niyo baba bafitanye isano, niyo baba ari abana be cyangwa ari abo bavukana cyangwa bafite utunyangingo tumwe. Ahubwo ikizana agakiza twakibonye hejuru nk'uko tubibonye, nk'uko muri Yohana ibice 3 umurongo wa 14 kugera ku wa 16, cyangwa icyo gice cyose kibihishura ikintu gihesha ubukristo icyo ari cyo. Ako tugiye gusoma n'irindi jambo ry'Imana ryerekana ikintu gihesha agakiza cyangwa gihesha ubukristo. Yego, icyo ari cyo. Mu Bagalatiya ibice 2 umurongo wa 16 tugiye kureba icyo ijambo rihavuga. Riravuga ngo nyamara tumenye yuko umuntu adatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, ahubwo atsindishirizwa no kwizera Yesu Kristo. Dore ndetse natwe twizeye Kristo Yesu kugira ngo dutsindishirizwe no kumwizera, bitavuye ku mirimo itegetswe n'amategeko, kuko ari nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Yego, kwizera konyine Yesu Kristo niko kurazana ubukristo cyangwa agakiza cyangwa kuzaraga ubwami bw'Imana. No mu Baroma ibice 10, urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma ibice 10 umurongo wa 17, turagiye kureba nyirizina ikirazana kagakiza. Yego, haravuga ngo mu Baroma ibice 10 umurongo wa 17 haravuga ngo dore kwizera guheshwa no kumva ukazanwa n'ijambo rya Kristo. Murakoze cyane, ndabashimiye kubw'amateka y'uyu munsi ku itariki 16 z'ukwezi kwa 11. Turebye amateka yaranze iyi tariki, ndabashimiye cyane. N'ubundi mwari muri kumwe n'ubwoko bw'Imana, Anastasie Sibomana mugenzi wanyu, mu kiganiro tumenye amateka mu iyobokamana kinyura kuri Irera TV1 buri munsi. Rero aya mateka nahejo n'ubundi tuzasubira. Mwari muri kumwe n'ubwoko bw'Imana, duterwa ishyaka no kwiga ijambo ry'Imana ndetse no gusobanukirwa icyo Imana Data wa twese ishaka, kugira ngo dukore igikwiriye n'abazagororerwa ingororano nk'abana b'Imana mu bwami bw'Imana. Ubwoko bw'Imana tuboneka hirya no hino ku isi kubw'ubuntu bw'Imana muri Kristo Yesu, kuko mbere abacu ubwoko bw'Imana babonekaga mu gihugu cya Isiraheli gusa. Yego, intego yacu ni ukumenyekanisha ukuri kw'ijambo ry'Imana ndetse by'umwihariko kumenyekanisha inzira yo kujya mu bwami bw'Imana. Ndabashimiye cyane ubwoko bw'Imana, God's people, buri gihe, buri hantu, kuri buri gikorwa, doza umutima ku by'iwacu mu ijuru.
rero ndabashimiye ubuntu bw'Imana n'amahoro y'Imana bibane namwe mubiheshejwe no kumenya Imana na Yesu umwami wacu. Murakoze cyane.